Mu 100,000 asigaranye ibiceri 200. Sha. Ntabwo bizavamo. Chéri wanjye, madamu. Karame. Meze ute? Meze neza. Meze neza. Ni amahoro se? Cyane, ni amahoro. Ni amahoro. Eh. Gatenge nakuguriye akenda, nakakuguriye nzi ko nzakagusohokana hariya mu birori birenze, none ndabona wakageze ko gukorana hano. Warimbye se? Byagenze bite? Narimbye nese ko ntagira iyo njya, ko ndimbira mu rugo iwanjye, none ni ntakambara. Ese iyi phone ko ndeba uyifashe gutya, wari uri chat rero? Cyane rwose. Sha, ni hatari. Umeze neza ariko? Nta kibazo, meze neza. Waramutse neza? Yego. Okay. Ndakubaza ahubwo, wowe waraye? Waraye? Waraye nyine. Umugore mwiza, urabona ubuzima nyine buba ari hatari, ariko nyine aho naraye hose ikibazo cya mbere ni uko mumeze neza. Aho waraye ntabwo ari ikibazo. Mushiki wanjye se ameze ate? Muhamagare, ntabwo mbizi. Ese ko ndeba unyuka inabi? Ntakuka inama, ariko niba waraye ku gasozi ubwo urumva nishimye? Ugomba kwishima mu gihe utahamagawe bakubwira ko meze nabi. Okay, nta kibazo. Urumva, icara hano mubwire, icara tuvugane. Ariko ndasa neza, sibyo? Urasa neza waraye ku gasozi? Nzanira Si ibiryo. umuntu waraye ku gasozi asa neza ati? Ndashonje, nzanira ibiryo byo kurya. Uvuze ngo iki? Nzanira ibiryo byo kurya, ndashonje. Nzana ibiryo byo kurya? Eh. Yego. Eh. Ku iposho se wasize aho waraye, kuko wavuze tenda abo mu rugo nabo bakeneye kurya, reka nohereze udufaranga bahahe barye. Hari amafaranga uzi wasize ahangaha? Kasakumiro. Eh? Nzanira ibiryo ndye. Nta bihari. Ndashonje. Nta bihari. Ayayayayayayaya. Ako mada, kubera iki usigaye umeze nkaho umengo warashatse kandi njye wagushatse? Eh? Sonia, Sonia. Karame brother. Warampamagaye? Umeze ute? Wari uri hehe? Nta hari utuntu nari ndi gukora. Sha, ndimo ndamubaza ibiryo, aragira uti ntabihari. Ariko se mada, urayo nzakugenze gute mu by'ukuri? Wagira ngo uzangenze ute? Wamanaguriye za nkweto? Ngo ugize ngo? Wamanaguriye inkweto? Ndi nguhanagura inkweto? Usa ntabwo ari umugore wazanye n'ivaze waje gutereka aha ngaha. Hey, ariko umva nkubwire muko, wowe na musaza wawe mungeze aha ahehe aha. Nakuretse waraye ku gasozi, sinzi ni ngo waraye Nzanira hehe. ibiryo nirira, ubundi ibyo ngibyo. Ah, umva, ubu noneho nta teretoma njye nawe dufitanye, yego. Waje ungana ngwe, none tumaze kukugabura. Ariko reka nkubaze. Warabyibushye. Reka nkubwire, uyu mugore wamwirukana nkizana wa mugani Clementine. Ako kantu narakubwiye, uyu ntabwo Ariko ari mada, umugore, ni ishyamba. Ndakubwiye ngo nguhaye iminsi, uranyumva neza? Aka gasuzuguro kawe ndakarambiwe, kangeza aha. Jya umenya, numenya ko ndi umugabo mw'uru rugo, nukibimenya. Tuza, tuza. Sibyo? Tuza rwose, nijye warambiwe. Nta nubwo urinda kunyirukana. Nabwiye iwacu ko bagomba kuza mu kibazo cyacu bagikemure, ngume mu rugo. Ahe. Byange Wa ntahe. mugore, urananiye, nta nubwo ushobora gutuza byibuze ngo wumve n'icyo ushaka kukubwira. Mwatse ibiryo ngo ntabihari, rererere inkweto wapi, ndihanagurira mushiki wanjye amwicishije akazi. Ubu ibintu urabona bizagana hehe? Mubwire, mubwire. Ikindi, njye nawe niba ushaka ko tubana neza, mushiki wawe simushaka, cyangwa umugumane abe ari ukubera umugore. Njyewe banyirukane. Hey. Mushiki wanjye niwe wabaye ikibazo. Mushiki wanyu? Ego. Musaza wanjye ntaho najya ubwo. Mushiki wanjye niwe wabaye ikibazo se? Niwe kamara w'ibi bintu byose. Ubwo bivuze ngo ufite abagore babiri. Ndabona nzakwirukana wa mugore we. Mwiriwe abantu, mwiriwe. Ko numva badakomara? Aho ni amahoro. Muraho. Muraho patron. Amakuru yanyu. Patron muraho. Mushiki wawe. Bite? Mukomere. Uraho. Mukomere. Urakomeye. Ni amahoro. Uraho umukobwa wanjye. Mwari muraho. None se ko numva uri kugenda ushiramo? Biragenda. Sha, ibintu ni uburyohe. Ahantu habaye kure, ariko hariya ntihaheruka agasuku. Nari ndimo nganira na Mwari mukomeye se? Mwari mukomeye? Twari turi aho urebye. Iminsi yari ibaye myinshi tutabonana. Hari ahantu rwose nsigaye mbona ari Mwari mukomeye? Nyine hari ahantu usigaye, sha, hari ahantu usigaye makora ibana ibintu byose nkabikora ruzungu. Agasuku karagabanyutse ubwo tuhaheruka. Niko mwari mukomeye? Twari turi aho na madamu wanjye. Winkoraho. Okay. Sonia. Karame brother. Sha, reba ikintu wakiriza aba bashyitsi. Oya, turi Mwareka kwihuta. tukabakira se hari. Ntaretse se tukabakira. Turi kwihuta, nta Papa. kintu. Mwigira ikibazo, twebwe twavuye mu rugo nta kintu tutakoze, turumva nta kibazo. Rero twebwe ikintu cyatugenzaga muri make Urumva. Uretse. Tuza wumve, twebwe tuvuye mu rugo twari twahamagawe n'umukobwa wacu, si ubwa mbere tuje hano. Nyine twe dufite ikirori. Oya, tuza. Muceceke, atubwire nawe ikibazo cye. Nyine urabizi, nari nahamagaye mfite ikibazo, ni ukuri pe, kuva naza hano winkoraho, uvuze ko udashaka kunkoraho. Demayi, ufite ikibazo? Kuva naza hano sinigeze ngira amahoro muri uru rugo. Uyu mugabo ntarubamo. Mana nyagasani, mbese mfite agahinda ku mutima wanjye, naragowe. Mushiki we nta mahoro ampa. Umugabo uri ahangaha aragenda akarara ku gasozi, n'ubu yaje mu gitondo. Rwose pe, nimumfashe. Niba mwaranshingiye muri uyu muryango kunyica, Oya, birakemuka, niba mwaranshingiye ngo mveho rwose, nimuntahane ubwo birute, kuko nta mugabo nashatse. Niba n'ibyo afite nk'umugore, niba mushiki we ari we mugore we, ni ukuri Demayi, tugufata neza. Bana inzara mu rugo. Okay. Ceceka. Agahinda kiwe, amarira yiwe asutse aha, twagushyingiye umwana wacu yishimye asetse, turakubeshyera? Ntiyishimaga agaseka? None tuje mu marira nubwo akangasi ubwa kabiri. None se musanze atishimye? Ceceka. Turamutahana. Ahubwo nimwe mumurijije. Ceceka. Iyo mutaza ntabwo yari kurira. Okay, dore umwanzuro rero, umwanzuro ni uyu: umukobwa wacu twamuguhaye tukubwira ko arindwa iki? Inkoni. Arindwa ki? Inkoni. Amarira. Amarira asutse aha atweretse ibyo ari byo, agahinda afite. Buriya ni umubyeyi, nitwe tuba tukumva. Buriya nyina kuva yatabaruka nkabasigara nari abana babiri. Urabona musaza we mutoya, si we muto mfite, si twagumanye mu rugo, hari agahinda ubona agira, si ibyishimo. None umwana wanjye jyewe ubu ufashe umwanzuro, ngiye kumutwara Oya. mujyane mu rugo. Oya we, oya we. Ntabwo tuzagaruka hano. Ntumusige. Nta yindi Umva se. nshuro. Uransaba iki? Nguyu umugore wawe, musaba imbabazi. Namufata neza noneho. Uyu mugore wawe. Nambabarira. Uransaba iki? Nta kintu tubwira. Musaza wanjye ni Nimba uri usaba imbabazi, pfukama usabe Mureke imbabazi. basi Nta musabe kintu imbabazi. tubwira nimba utemera guhinduka. Oya we, ndahinduka Kuko guhera nta no uyu munsi. guhinduka, twarabirambiwe. Umva, karaba dutahe. Turi. Njyewe njya kwifatira ibyanjye Basi nigendere. wambabariye. N'ubundi Ntabwo nta mahoro manasi. Wambabariye. Undi ko wananiye, mbigenze niko. Wambabariye basi, mwambabariye. Mukireka twumve gihombo. Mbabarira jyewe rwose, ntabwo mbishaka. Wambabariye. Ntabwo imbabazi. Oya, tukaba turigendera. Munyimye imbabazi rero, munyimye imbabazi, mukijyane. Sawa. Mukijyane. Uzicuza. Urabona ubwo amatuza. Umva se, garuka hano. Ndabizi kuri data, mumbabarire basi, sibyo? Mumbabarire, ndakwinginze, mugore mwiza. Subize ko byibuze nta cyiza basi wambonyeho. Mwese ubu niba warakoze ibyiza mbere. Mubyeyi, ndabizi Pfukama. narahemutse. Bivuga upfukama. Sibyo, ndabizi narahemutse pe, namufashe nabi, sindara hano, rimwe na rimwe mwabicisha n'inzara, siko bimeze? Nubwo unshyigikira mu mafuti, nemeye guca bugufi nk'umugabo mu rugo. Basi umbabarire. Nizere ko ibyo bintu bitazongera. Ntabwo bizongera habe namba, ndakwinginze. Mwese nabigenza niko nagushatse, ko nagushatse nkukunda. Basi nawe mbabarire. Mbo ubwo twe rero turagiye, Basi ntabwo umbabarire, sibwo twakwishimira ntawe iby'imiryango. tuzongera. Murakoze. Ubaye umuntu w'umugabo kabisa. Murakoze. Biriya bintu ni ububwa, ni ububwa gukubita umugore Mubyeyi. muraza ubusa. Ni ukuri kw'Imana sinzabyongera. Utarara mu rugo rwa ese, waba waraye warubatse inzu yawe. Ushingiye tugukunda. Ndashaka Tubera umwana mwiza. Twigendere. Hari imishinga myinshi tuba tubafiteho. Nyine papa, murakoze nyine. Murakoze Njye nyine pe. nashaka ko Nari byibuze ikinyamafuti yisubiraho. Cya kindi hamwe n'ingurube itananirya, ariko ntabwo bizongera, ngiye guhinduka. Ntabwo bizongera pe. Ubwo yiyemeje ko agiye guhinduka, Oya, nta kibazo. bimwemerere, njye w'imbere. Ni oya, rwose nta kibazo. N'ubundi namushatse mukunda, nzi ko tuje kubaka urugo tukagira umuryango. Niba yisubiyeho rwose nta kibazo, kandi ni ukuri murakoze papa. Mbo, twe Murakoze twirukaga n'ukuri rero. kuza kugira. Yishyura urushyi sinzongere kuyumva. Ni ukuri rwose. Ntabwo bizongera. Sawa, mukomeze mugubwe Kandi- neza. Yego. Genga. Eko. Musaza Nanjye wanjye. nzamushaka uyu ngo nimba ari uku nguku bameze basaba imbabazi, utaha uzaza umunsabira. Yego, ngaho rero Imana ibarinde, yego. Urabona, urumva nari maze iminsi nitwara nabi pe, sibyo? Ariko ubu ngubu nyuze mu nyanja y'amazi, ubu ndoze, mbaye umwere, mbaye umutagatifu. Ni ukuri ntuzi. Ntabwo bizongera. Erega ni Satani bitujyamo, urumva? Ni Satani ubundi, nawe ubundi ndakarabye, nyuze mu nyanja, twigire mu nzu ko na bya bindi nabiheruka. Ahubwo koko ntabatanya umugore n'umugabo koko, ukuntu bashwanaga bagurikirana bagurikirana, none ngo bagiye no mu nzu baraniyunze. Ariko ubwo twabisezeranyije ba sebukwe, tugomba kwisubiraho tukamufata neza. Nta nzongera nanjye kumushimura.